Buri muntu noneho tugera kuri buri muntu, turahera he? Dutatu, ntihagire uvuga utwo bavuze. Uturere dutatu dutatu tw'Imurenge. Kandi twe Duhere he ngaho? Twagiye. Bijombo. Si Bijombo. Ah, ni Bijombo, pana Bijombo. Sinabaye Gasimbe, si Nta kibazo, ni akarere, ariko si Bijombo, ni Bijombo. Ngaho. Mu Mikarati. Mikarati. Mikarati naho Kanono, mu Kanono hari abantu Kanono navukiye. hari. Hariya. Hariya. Hajya. Hajya. Hajya hasa. Kuri za bitaro. Urahazi. Mu Kanono, nkomeze. Oya, urabonetse naho fati. Jewe nyine ndaba tuvuga, ariko gutangiriye ku Ariko utakuvuga utwo bavuze. Tuvuga utwo. Ngaho twagiye. Hariho Kivumu. Bahitanye Mutavu. Oya, arege bayita Umutavu, bayita Iranya na Mutavu. No, uyu musore karasa nkaho ari we ubanguka. Karatugana. Mwiriwe neza nshuti bavandimwe ba Uvira Iwacu TV, turabegereje ngo mwegere, ni kuri ya channel yanyu nk'ibisanzwe. Nk'uko mubibona, uyu munsi turi kumwe n'abatumirwa benshi bagiye kutuganiriza ibintu byinshi byubaka. Reka duhere ku wa mbere twibwira kugira ngo tuze gukurikizaho n'ibindi. Ngaho wa. Turabanamukije bakundwa ba Uvira Iwacu TV. Ku mazina nitwa Ngiriweneza Freddy. Turabasuhuje abakunzi ba Uvira TV, ku mazina nitwa Musabwa Alex, Uvira Iwacu TV. Amazina yitwa Musabwa Alex, ababyeyi bampaye agatazirano ni Igo. Turabasuhuje bakunzi ba Uvira Iwacu TV, ku mazina banyita Nzabakiza Manuel. Neza muvandimwe. Hanyuma natwe turabasuhuje, amazina banyita Zaroti. Rero nshuti bavandimwe, nk'uko mubumvise bajya kutuganiriza byinshi, ndibaza mwese muri abamambure. Yego. Rero mugiye kutuganiriza Abanyamurenge. Amambura ntabwo tubyumva, turi Abanyamurenge. Muri Abanyamurenge, muzi iby'Imurenge? Cyane. Si cyane, si byinshi. Ariko nyine ntimwotakara. Muri bike turabizi. Muri bike. Muri bike. Muri make turabizi. Tugiye kuganira ku z'imico rero y'Umurenge. Mugiye guhera tubaze umuntu yuko nyine uzaba umenya ikibazo, uzaza ucumva azaza agidusubiza atarize kugorana. Cyane. Agiye kutubwira ku bintu bitatu twibandaho cyane mu muco w'Abanyamurenge, ibintu bitatu gusa twibandaho, ibintu dushyira imbere mu muco w'Abanyamurenge. Hariho inka. Mugaragaze, muzamure amajwi. Hariho inka. Abandi rero nibakomeze bavuge ibindi kuko turagenda twagiye. Twibandaho ku buryo nyine iyo ucumvise Wumva wumva ko ari icyo mu muco wacu. Icya mbere ni inka. Ico gashaka kuvuga. Inka cyo nyine cyane. Kinini cyane, ni inka cyo twovuga. Abanyamurenge twibanda ku nka, ikindi tukibanda ku hari undi muco wacu nuko tuwushaka mushiki wawe. Undi muco wacu nuko tugira amacu. Ariko uwo ni umuco w'abantu bose. Ushaka. Turashaka mushiki. Sawa, turangwa n'urukundo Abanyamurenge. Turangwa n'urukundo. Turangwa n'urukundo. Ngawe wa wewe nta kindi. N'imirara. Nk'ikintu cya mbere ni urukundo. Ni urukundo. Urukundo. Ikindi ni Urukundo. uko Urukundo ariko si umuco, hari abadakundana mu mico yabo. So urukundo ruratandukanye, hari urukundo rusanzwe kandi urukundo rurimo n'ubumwe. Tugirana ubumwe muri make. Kuko basi niko bari kuvuga. Undi muco wacu ni uko abakazana bazatinya abasebukwe, ni umuco. N'abakwe bagatinya Bose ni Ariko umukwe arashobora gutinya na sebukwe. Bose arabatinya. Oya, gusa umukwe Ariko cyane atinya nyirabukwe. Cyane cyane atinya nyirabukwe. Cyo kumwe n'umukazana cyane cyane atinya sebukwe. Biterwa n'iki? Wenda ikibitera nicyo tutazi. Kibitera ntaho kimenya, ariko cyane nyine bigenza N'umuco, ku bantu. n'umuco. Ni wa muco wacu nyine. Ni wa muco. Mwavuze cyane ko twibanda ku nka. Mwongera inka zibamwo amoko angahe? Inka zibamo amoko menshi. Kangahe? Ni ishyano ryose. Inka ntabwo ari Inka eshanu. zifite amoko menshi, hari inka Ni nyinshi basi ariko ntabwo mu ari- Banyamurenge ziba zifite. Amabara yazo. Oya, twavuze amoko, tuze basi. Hari amoko. Tubivuge mu buryo nk'ama Amoko y'inka. Nk'amakarite. Haba amoko abiri, haba ikimasa n'inyana. Yego. Muremera. Aho si amoko. Amoko y'inka nuko hariho ni amarase, ni nk'amarase yacu. Amoko yazo ari inkungu, ari Oya, amarase, oya, uko ni ubu nyine nayo bari race. Ni race. Race yazo usanga zimwe ngo ari nyaburundi nkakuru. Oya, si ico kandi. Oya, ayo siyo moko kandi. Hari amabeze. Je amoko yazo, Hari amabeze. hariho Hakaba iz'intenderi, n'izi- iz'inkungu, hakaba izimeze gute njene. Ngaho tubwire, inkungu bimeze gute? Inkungu ni inka itagira amahembe. Intenderi? Imeze gute? Imeze gute? Inka nyine itagira amahembe. Imeze nk'izindi nka rwose, hamwe n'izindi. Nta mahembe. Nta mahembe ifite, make ni Nta zindi ngungu zigira uduhembe dutoya. Tujya tutu nyine ziba bari. Umubiri wacu nyine. N'abametsi. Mbese ngo nta mahembe bifite, ngo ni umutwe gusa. Zimwe ziba zifite uduhembe nyine dusa n'uturyamye ukuntu. Izo ni intendero, uturyamye ni intendero. Apana tujyana, inkungu nyine zifite uduhembe dusa tuba tumera. Inyamunega babyita ngo ni amahembe agaritse. Agaritse ya. Iyo ni Cyangwa amahembe intenderi. agaritse ni intendero. Iyo ni intenderi. Twakibagiwe ntabwo. Haba amabara nkangahe y'inka? Amabara. Amabara y'inka ni menshi. Nawe twakumye. Ni menshi. Inka y'ikirayi ni inka iba imeze gute? Inka iba yirabura. Inka y'ikirayi ni iyirabura. Ah, inka ntiye, inka y'ikirayi ari iyirabura mugana wa ntanka iza yirabura. N'umukara. Ni inka y'umukara. Y'umukara. Iy'ikirayi urumva iba ari umukara kandi None nyine ivanzemo umukara nyine n'irabura. ndumva ko hari ikintu kiba cirabura. Wowe ntabwo inka iza yirabura. So ni umukara atangira. Mu muco wacu ntabwo inka yirabura ibaho, ntibaho. Habaye akajagari. Dusibye ikirayi. Umukara nta kibazo. Dusibye ikirayi, ni ayahe mabara yandi kangahe y'inka mwotubwira? Hariho ikigondo. Nawe irindi wowe wamaze. Hari igaju. Iyo ryo si izina. Utemeranya n'uwaba azaza amubwira. Igaju rirahari, rirahari. Igaju. Nawe mwebwe nta Turayazi, ni menshi cyane. Gusa nyine ayo nyine bari bavuzemo natwe twari tuyazi. Inka yirabura nyine iyo ngiyo yavuze. Ni inka nziza yirabura wawe, inka nziza yirabura, inka ni umukara. Inka y'umukara. N'umukara. Ah, nizo ngizo nyine turazizi, ni zinshi cyane nyine. Wenda natwe two N'umusengo, inka y'umusengo. Inka y'umusengo. Hariho n'izindi. Aho ngaho Ikizi. nagiye kuvuga. Aya murazizi cyane, murazizi kabisa. None nk'iyo bagiye gukama, murabizi gukama? Eh? Cyane, twaranakama. Murabona bazazirika inka amaguru? Ntibazazirika inka. Oya. Kandi bigera bayizirika. Oya, ko ndabaza. Ahubwo inka barayisobeka. Noneho ko ndabarangira. Rero sinzambabwira, nimbabwira ko mbabwiye murahita mwumva rero. Ni ikibazo zo turaza ukagisubiza. Uriya mugozi baza bayihambiriza bazawita gute? Ikiziriko. Ikiziriko ni ikihene wa. Insobeko, insobeko. Ikiziriko ni ikihene kabisa, inka barayisobeka n'isobeko. Inka. Bazayisobeka n'insobeko. Iyo bahabakama, urabona hari ukuntu bazakama baba bagira vuba vuba gutya, bazabyita gute? Kuvuruganya wa. Bijya bakoresha Intoki zose. Ni ukuvuruganya. Ikigira amabere angahe? Ikigira amabere ane. Muremeranya nawe? Nani. Ariko icebe ni rimwe kuri n'umwe. Amabere ntagira inyina, ntabwo amabere agira nyina ni Amabere. Icebe ni- Nta nka zigira amabere atanu. Zibaho. Zirahari. Zibaho. Ako ka gatanu kaba ari gatoya cyane mu buryo gatoka. Mu buryo utoga. Yewe, karakamwa. Karakamwa. Karakamwe n'akaregeye. Hari izikamwa gusa. Ngo ni akaki? Nta karegeye, ari amazu. Wese akaregeye. Hariho n'amazu gagira intoki zitandatu. Ntabwo indi igira Ariko akaregeye. akaregeye ntigakora. Ariko kari ko karakama. Hari N'akaregeye ikamwa karakora, nyine ifite niyo amabere gakomeretse atanu. kaza kababaza, niyo wemera ko gakora. Uramutse gakomeretse kaza kababaza, urumva nako karakora, gakora n'umubiri. Akana k'inka bakita gute? Mubare kuba nkise nyine ni uburyo kugira numve ko mu Strategy yo gitondo kubaza. Ni strategy yo kubaza. Uko twawusubiza ni akanyana. Ni inyana. Oya, si inyana. N'umutavu. Oya. Wese umutavu. Ni umutavu. Umutavu ni ukivuka. Umutavu ni ukivuka. Akana Niko nabajije. niko yabajije. Wowe bashaka nandi wavuga akivuka. Akivuka. Iyo Yitwa inyana, uyita inyana. Iyo babajije akana Izi guhera ku n'umutavu. ntoya, ku nyana ntoya ni umutavu. Ni Babajije, eh? inyana Inyana ikuze nkuze ni itekera inyana. umutavu. Iba ari inyana. Iba ari inyana. Ariko Yeah, okay. Itangira kuba inyana. Mu mezi angahe? Mu mezi angahe no kuba umutavu amezi angahe? Umutavu niba ikivuka, ariko nyine yakuze. Ibinyana nyine Inyana- igejeje amezi angahe? Irekera kuba umutavu yitwa ryari? inyana basigaye. Ngira ngo Ryari? umutavu ikivuka igifite nk'amayinga nkangahe ivutse. Angahe? Nk'amayinga byenda nk'ukwezi kumwe No muri wa nk'uko mutavu kwezi gushize woyita inyana. Ibikiri ibivuye mu nzu z'umutavu nyine bigiye mu bayita inyana. Ariko igifite ukwezi ivutse bayita nyine umutavu. Oya, arege bayita umutavu, bayita iranyana mutavu. None uyu musore karasa nkaho ari we ubanguka. Karatuganga. Ikawa yaragiye, ikawa yaragiye. Yatujyanye cyane. Turacyakomeje rero. Bya byatsi bazasasira inka usanga mu hajya inka nyine ziba ziri Hageze iryabo. Hageze. N'inyana asasira inyana. Inyana. Inyana, inka zikuru ntabwo. Bazazisasira bya byatsi babyita gute? Ibyatsi. Ibyatsi basasira bijya. Hari ukuntu babyita. Bijya basasira inyana ni Oya. Ibyatsi basasira inka. Inka ntiyo zayisasira. Inyana Bazasasira si inyana ntoya. Si inka. Oya, yabivuze inyana ni Inyana ni inka, ariko ntabwo Rero ngo turabivuga inka muri ubwo buryo, ni muri ubwo buryo tuba dukora. Oya, ibyatsi Ubwo ari muri ubwo buryo basasira ni inka. icyarire. Okay. Icyarire nico basasira inyana. Ariko si buri byatsi byose si buri byatsi byose bayisasira. Ntabwo ari buri. Bagira ibyatsi nyine. Si zose. Gusa bagira zose. Bayisasira ibyatsi inyombo. ngira ngo ibyatsi byose wesasira yo biryamaho. Oya, ntabwo ari. Hari izo. Ni kuko nta batogo buri matara boguto ijyamaho. Uyu ni umuntu aratahura, ni umuntu aratahura. Okay, turacyakomeje n'umuco wacu. Buri muntu nawe tujya kuri buri muntu, turahera he? Aho batangira bashaka. Umusore afite nk'amanyama. Buri muntu aratubwira uturere dutatu dutatu, ntihagire uvuga utwo bavuze. Uturere dutatu dutatu tw'Imurenge. Kandi twe Duhere he ngaho? Twagiye. Bijombo. Si bijombo. Oya, ni bijombo pana bijombo. Sinabaye gasimbe si. Nta kibazo, ni akarere, ariko si bijombo, ni bijombo. Ngaho. Mu Mikarati. Mikarati. Mikarati naho Kanono, mu Kanono hari abantu. Kanono. Navukiye Hari hariya. Hajya nyine. Hajya hasa. Kuri za bitaro. Urahazi? Nkomeze. Oya, urabonetse naho twagiye. Jewe nyine ndaba tuvuga, ariko wowe utangiriye ku bindi. Ariko utakuvuga utwo bavuze. Tuvuge utwo. Ngaho twagiye. Hariho Kivumu. Ntimuvuge imihanda. Kivumu ni None turavuga iki? Ni bimwe Uvuga byose. uturere. Byose Minembwe, hariho Minembwe, hariho Bibogobogo na Mikenke. Mikenke bayivuze. Mikenke. Yavuze Mikarati. Mikarati. Mikenke na Mikenke. Nawe twagiye. Hariho kwa Murima, hakabaho Uvira, hakabaho Baraka. Kwa Murima Ariko si umuhanda. Baraka niyo Uvira. Kwa Murima si umuhanda. Kwa Murima nyine. Ni umuhanda. Ni umuhanda. Uturere. Twavuga Uturere. kuko uvuga basi. Ibubembe, Uvira, nimana nshireho na Ibembe nta bantu bavuze ariko. Na Gipupura. Turacyakomeje ku musore wacu wakuriye Umurenge cyane. Uturere twinshi nuje twose batuvuzeho gusa nyine. Ahe, bavuze nka tungana. Dukeya natwe twoshyira. Bavuze nka Haba hariho tungana. twinshi, tumwe bita ngo mu Kanogo, ubundi bakabyita Niko hitwa nyine. Bahita nyine mu Kanogo. Bazi ko bahita niko hitwa. Niko hitwa. Mu Kanogo nyine ni ako karere kabo nyine bita mu Muramvya. No ku Muramvya. Narahatembere. N'utu tundi nyine. Waratembere. Yarahagiye. Ihene ariko. Arabura. N'Ububembe, si Ububembe gasi nosiga kubera ko ariho wumva ariho nyine. Ariko n'ubu baravuze ariko. None iyo bavuze Bubembe, ahari ababembe cyane, we wakuriye wowe tubwira, twese twabaye Dore abanyabubembe. Enseignement nziza. Nibwo bahitiriye ko ibi Bubembe. Ubu se narahavukiye ariko sinakuriye cyane. Ariko amateka y'iwanyu bayazi. Amateka y'iwacu nyine Ububembe harimo imirara myinshi itandukanye, hariho ubwoko bwinshi butandukanye. So harimo ari Ababembe baba bahari, ari Abapfurero barahari, ari Abanyamurenge barahari. Ni Hari benshi. ubwoko bwinshi cyane Bubembe. Ariko izina Ububembe riva nko kuki? Mutekerere neza. Aho sinzi, mba mbabeshye. Tuburizi. Muri make Ariko iryo zina Mubembe nanjye riza ritangaza. Ryavuze Zira gutangaza. kuri rwose ryavuze. Jewe nguko na nyine nza mbitekerezaho, simbazi, sindahagera, ariko Rubembe nkuko mbatekereza nje nakaza nibwiraho none haba nk'ababembe benshi. Aba basaza bakuru bahazi barabitubwira muri Naje comment. mbabona. Abasaza bakuru babizi Zangira ngo haba babirushije ubwinshi, babitubwira muri comment abasaza Batubwira aho izina Ububembe aho byaturutse ku babizi. Aho iwanyu mwavuzeho ayo mazina, mwotubwira aho yaturutse, ibisekuruza. Hari utabigira? Oya, ntabwo Turabigira. Niyo kuba mutabigira nimwe muba mugiye gutangira umuryango. Ni nkande muri make muri mwese, nako mwese murabitubwira, muzajya batubwira ibisekuruza byiwe. So, tubizi byose, ariko buri muntu afite aho agenda agaruka. Turagerageza. Turagerageza. Mugerageze, ariko apana kwa muvuga ngo sokuru, uvuge na sogokuruza wawe. Oya, Ari buzima. kuko umuco wacu uratangira kuri so. Uvuga ati Urihera. banyitanya Urihera, urihera urihera. banyitanya Naka, naka ndi uwa naka wa naka wa naka. Ngaho turahera kuri Tangirira. Tangira, tangira, tangira. Turahera. Tangirira. Iyo ushaka ungangirire. Ngaho. Jewe nitwa Ngirineza Fredy, ndi uwa Ndereya, Ndereya wa Kanyambari, Kanyambari wa Mukwiye, Mukwiye wa Mitsindo, Mitsindo wa Rugwizangabo, Rugwizangabo wa Rukabuza Kurinda, Rukabuza Kurinda wa Bukuru, Bukuru wa Gashanira, Gashamire nako nari mbivuze nabi, Gashamire wa Burora, Burora wa Musinga, akaba Umusinga. Ndabona areba muri telefone imba ari hasi. Nayizanye. Muweza bisubire, bisubire. Sinari namurenze. Gutisha byahozeho, nabisubiremo, nabisubiremo. Ko wagira ngo urabizi. Ariko yabivuze. Ariko nabivuze. Yabirisha, yabirisha. Reka mbisubiremo. Ngaho. Ujya no gutirishe n'ubwenge. Ariko ni No nk'ubu. gutirishe n'ubwenge. No gutirisha ujya n'ubwenge. Utafashwe n'ubwenge, utafashwe nabisubiremo, nabisubiremo. Reka tuje ku wundi rero. Tuje ku wundi. Ninde wundi uba Reka mvuge naje byenda. Simvuga byinshi, ndavuga ngira aho ngarukira. Aho ugarukiye. Kubera utatisha. Si byinshi cyane. Kirishaho. Kubera utatisha. Jewe ndi Manuel wa Kiruhura, Kiruhura wa Sebabingi, Sebabingi wa Gasuzuguro, Gasuzuguro wa Rwizangoga. Ngaho ntugarukira, ariko hariho nk'ibindi bitatu nzi nibagiwe. Bibaho, bibaho, bibaho. Ninde wundi? Muri make dukomeze na gahunda si muri ese. Nta kibazo, reka naje ngerageze, sibyo? Muri rwa rukundo rwa Yesu. Amazina ni ndi Mwungeri wa Gahungu, Gahungu wa Zaroti, Zaroti wa Mutebutsi, Mutebutsi wa Rugiranka, nako wa Nyabujara, Nyabujara wa Rugiranka, Rugiranka. Aba ni kanza ngarukira. Kabisa. Niba ntabihengetse, ariko nuko biza biba. Abakuzi baratubwiye. Aho bavugana baza kubishyiraho izo yibagiwe. Kubishyiraho. Ngawe. Nanjye ndavuga bakeya wenda. Sokuru hano. Oya, njye ndavuga bakeya wenda, simvuga nk'abo bose, nta buryo buhari bwo gutirishamo wenda bazabitwigisha kubera ko bizabigushika nyine twashaka twabyize. Kabisa. Kuri uzabiga. Oya, uzobyige kuko ari byo byiza. Uzubyiga gusa ukabyibagirwa, ni amazina bayahinduye. Ntatunyuriremo. Biragoye ntabwo. Nitwa Musabwa Alex rwa Munyamahoro, Munyamahoro wa Musinga, Musinga wa Ruboba, Ruboba wa Nturumbu, ni nk'abo wenda n'abandi bo hejuru, nuko ndambavangavanga, ndayazi, ariko ntabwo ndayavangavanga kuri iyo, ugasanga umwana mu isuwase kandi mu iseso. Isuka mwita wa mwana. Oya, ugasanga uwari sokuru niwe nyise sokuruza, nkumva icyo gihe umwana bagiye kuzaza se bamusanzwe ndayazi. Abantu nyine ba kera bagira amazina. Ariko sinzi ukunda kurikirana. Ahubwo muri n'abambere. Nuko Muri abagabo. Nawe aho tubaza ngo utubwira nka tubwire bibiri. Nka bibiri. Usube nyine ibyo zina urebe aho ugarukiye. Ko ndababaza, ko ndababaza. Nakwemera kubaza. Ko ndababaza. Twemere kuba turabazi abanyarwanda. Turacyakomeje. Turakomeza. Rero muzi ibisakuzo? Ibisakuzanye. Ibisakuzo byo bisa nko kugora, ariko Ni ibisakuza ni ibisakuzanywa nimba ibisakuzanye. Ni ibisakuzo, barasakuza. Barasakuza. Bazasakuza. Ibibazo. Muraba mwogerageza. Kogerageza. Bizimba uyu mugabo yo. Oya, nje sinogerageza. Kogerageza muzamuhagarara. Guy, yasakuze uyu wawe. Asakuze Twafatikanyije. Ndasakuza ubusa. Rero ni ugushimana ndazo. Biza bigoye. Uyu mugabo Urabizi? Oya, kogerageza. Yagerageza. Dufatikanyije muri bwa bumwe. Ngaho dute ngaho. Hmm? Ngaho gatutanga dusakuza. Niwe rwabasa ntibatwaye ko tubaza. Niwe Ariko gusubiza urabizi. Ahubwo ni katatu. Gusubizaho, oya, gusubizaho benshi barabizi. Ahubwo ari ukuntu wakubaza. Hari igihe urasakuza nyine ukavuga ikintu umuntu akagusubiza. Yego, arasakuza rero ukimenya. Arasakuza. Igisaku. Ucumva agisubiza. Agisubizemo. Ni igisaku mwandi. None asakuza. Eh? Nihagira gukibura. Nuko nyine karababaye. Rero bari gusubiza mukabona ni ngombwa. Basi hari ukuntu bavuga ngo saku undi akavuga ruze. Wowe rero Uvuga sakwe no yaba. Ese ibyo bya sakwe bisigura iki, iryo jambo rya sakwe? Sakwe. Basi Ni bakinaga kera. Ni nk'agakino. Cyangwa se ruze, cyangwa ari n'ingihe bavuga ngo ngico. Ni Squid Game. Ngicyo nyine Ngaho cyakunaniye. Correct. Ngaho. Ruze. Ako kikabatabaza. Aho twatabaza. Ngico. Ngo ni agafuka bakanditse. Eh? Uko twatabaza. Ko nayo ni igisubizo ahubwo. Mbabara ahubwo Oya. nari ngucanze. Wabajije Ni umugabo, uri umugabo. Ni umugabo ahubwo ntiwumva ko yabitoye. Cyo ni Yabishe ko namuhaye igisubizo. Nawe wahise umubwira igisakwe. Yamuhaye igisubizo. Ngico. Ngico. Igiki. Wewe. Nange reka. Uzi igisubizo. None se ngaje mu kibazo. Sakwe. Mwabwira iki? Ngako. Akanyunyuzwa. Ngako. Akoze kabatabaza. Ngako. Agafuka ni i Bukavu. Agafu. Kandi se ntabwo. Ibuka nta kibazo. Ni iwawe. Nuko. Dukomeze cyane. Ameze nje ikibazo cyose mbaza. Amureke tubanza. Abandi gatwabataye. Ikibazo iyo bari. Ntitura. Uyu mugabo yaratubaje ngo sakwe ngo Bisigura niki ngiye nsigura. Muri mwese ntawazi icyo bisigura. Sakwe, ubundi sakwe ni nk'umukino basi. Dufata ko ari umukino. Yego, niko. Ni umukino nyine. Abasaza bakinaga kera. Ego, abasaza bigeze kubikina nabo. Barabitura kuriya. Ni bya bindi biri mu buriya se. Aya zarakomeye ntabwo. Uza rero fondateur wabyo. Hari abasaza baturuta aba fondateur babyo. Kabisa. Bamwe bitavye n'Imana bakazabikina. Ba kera nyine. Ariko muri mwese bitavye Imana, ntibitavye Imana baba babikina. Bakazabikina. Bakazabikina. Ariko se nta Si no kubikina, barasakuza, urumva ni ikinyamurenge. Kabisa. So ni imikino. Yo si imikino. Okay, yarahembwa basi ni akazi. Sakwe ni imikino nyine. Muri mwese ninde Nk'iy'abanyamurenge. Kuko nta murenge wabura wakina ibisambu cyangwa se Muri mwese ninde nyine? Siko twese twagira amahirwe yo kubona ba sokuru. Ariko nyine waravuze ngo nyine basaza. Ariko icyo tuzi cyo ni uko babikinye. Basakuza. Ibyo turabihamya. Kubera ko n'ibyo tuzi bimwe na bimwe ababyeyi bakazabidukosora, ariko tukina ari muhira twaputure gato umubyeyi agahita akugarura. Icyo ni ikigaragaza ko n'abakuze Yabyigeze. Byari ibyabo. Twakomeje, ngiye kuzaza mvuga ikintu kivuga uko kitari, mwe muhite mukimbwira uko kiri, kuko nubwo kirabyara, nimba atabyara muhite muvuga uko ikikora. Nta kibazo. Inkoko irabyara? Iratura. Iratera. Inkoko iraturaga. Iraturaga ntibyara. Iratera. Iraturaga. Iratera ikabona guturaga, ariko kubyara babishyize muri ntuza, iraturaga ntabwo. Iraturaga. Ntabwo ibyara. Ingurube irabyara? Irabwagura ntabwo. Irabwagura. Imbwa irabyara? Irabwagura. Irabwagura. Ingurube Irabwagura. Tayari. Niki kindi? Intama irabyara? Irabyara. Irabyara. Ihene irabyara? Irabyara. Iyindi nyamaswa irabwagura. Irabwagura. Erefu umva nyine. Na ubundi. Elephant iri mu muco wacu ariko. Buri nyamaswa zose Warayize zirabwagura. elephant? Usibye gusa Iwanyu hariya mwari mu gihe. n'intama. Iwanyu hari elephant mwari mu gihe. Iwanyu mwari mutunze ingurube nta kibazo. Ingurube zo zari Ingurube zo zari zihari. baturanye. Kuba turanye gusa mwari muzitunze. Fana gusa ziba nta Okay, twasakomeje. Nuko. Inka irahebewe? Oya. Igira gute? Ihene n'izihebera. Inka igira gute? Izivumera. Irabira, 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 irabira. Cyangwa Cyangwa ikavumera iyo iri kuvumerera inyana yayo. Irabira. Irabira. Inkoko irabira? Irateteza. Irateteza. Umusake babaje inkokokazi wa bavuze inkoko. Ni inkokokazi. Inkokokazi iyo bavuze Ariko inkoko yashize kwa ujumla. Oya. Ntabwo yavuze ngo Ariko none se bavuze ngo inka Guteteza itongo, ariko uyu mugabo yabitoye. Urusake ruzarugira gute? Zarukokoza. Oya, kuriya mu masaha. Ruzarubika. Reka tuvuge Ruzarubika. nka saa kenda z'ijoro mu rukerera. Rurabika urusake. Rurabika. Ariko babaje inkoko, Rurabika, none. babaje Babaje urusake. inkokokazi. Okay, bakubaje, oya. Okay, ababizi. Sawa, inka y'ingore bayita gute iyo bavuze ngo inka? Nta nka y'ingore ibaho. Okay, sawa, inka bayita inka, bayita inka. Inya. Ni strategy yo kubaza. Ni Ni inka. Haba inka, haba n'ikimasa. Ego. Siko mvuga. Ariko zose mu ujumla ni inka. Sawa nyine. Ariko bagiye kubitandukanya bati inka n'ikimasa. N'ikimasa. Sibyo, kuko bavuga bati inkoko n'urusake. Okay, reka Kuvuga ngo ababizi nimba yabitoye barabitubwira muri comment, kandi nimba yabyishe bamukosore. Kabisa. Birahari, babihagaze. Turacakomeje. Imbwa. Iramuka. Iramuka. Imbwa izimuka. Imbwa izimuka. Izimuka, yego. Turacyakomeje n'ibindi kuko ndashaka ngo mbinjize muri bya bintu mpambona ko Imbwa wajyana n'umuco. Eh? Imbwa wajyana n'umuco wacu. Imbwa si umuco. Hari inyamaswa abantu barambwira si umuco wacu ngo Imbwa si umuco. Iba hafi ariko. Hafi n'umuco wacu. Oya, ntiba hafi. Oya, hari ababa bazitunze. Si umuco. Kuzitunga ko si Kuzitunga n'umuco. umuco. Si umuco. Biratandukanye. Si umuco gato. Iyo inka igiye kubyara iba ifite iki? Ibifite amezi. Amezi. Ibifite amezi. Ifite amezi. Ihene? Nayo Nayo ni ni amezi. amezi. Amezi nayo. Ariko nyine niyo makeya. Oya, niyo si icenda ni atandatu none. Iyo ni atandatu si icenda. Ni atandatu. Niko mbikeka. Habe n'umuntu ngira ngo ni amezi nawe. Oya. Oya. Iyo ni Abatwite. Abayibumbiye. Abatwite inda y'amezi. Abayibumbiye. Abatwite inda y'amezi angahe? Oya, ntabwo amezi. Abafite- Y'amezi angahe? Bayita inda y'amezi angahe, ariko Icyo ntabwo ari gihe amezi. ikindi kibazo. Nayo ni amezi. Oya, ntabwo afite amezi. Si amezi. Abafite inda y'amezi runaka ariko ntabafite amezi. Abafite inda. Y'amezi runaka. Y'amezi runaka Ariko ariko si ntabafite amezi. y'amezi. Ntabafite amezi. Rero mwakoze cyane ko ndumva umuco mukihamwibuka. Ni hari akantu tutatubajije. Hari akandi aho. Ntabwo wibagiwe. Imbwa iba ifite iki? Imbwa iba ifite iki? Ibibwegetse. Ibibwegetseho. Ingurube. Nayo ni Nawe ni ukubwegeka. Ni Ni nyabu zose. Ziba zibwegetse. Rero turacakome nako turarangije, witegure nyine kizakomeza part 2 yacu. Muzaze noneho mwasomye ibitabo. Kabisa. Muzaze mwasomye Oya, ibitabo. turamuzogira nta kibazo. Mwegere abasaza. Turamuzoza nta kibazo. Abakomezi b'ama-episode. Muzegere n'abasaza badufashe. Rero mwakoze, muracibwa ku muco w'iwacu, kuzirikana umuco ni byiza. Cyane, n'abatozi bazawiga. N'abatawuzi bazaga, ariko ndibaza ntawe utawuzi. Ntawe. Yuko twese twavukiye ababyeyi batubyaye n'ubundi bacavuga rwa rurimi na ya mico ni kwa kundi. Cyane. Hahindutse place milieu niyo yahindutse, ariko ibintu biracakomeje nk'uko byari biri. Rero turabashimiye, mwakoze cyane. Tunashimira abakunzi bacu badukurikiranye ba Uvira Iwacu TV. Utarakora subscribe, kanda like, share, comment kugira ngo uzatugezaho ibyiza. Nk'uyu munsi wabonye ko twibukije abantu iby'imico, ko hari abari munsi yanyu namwe badafite ibyo bazi. N'abari hejuru yacu. N'abari hejuru barahari. Abari hejuru nyine bari hejuru. Oya. Rero turabashimiye, mukore ibisabwa kugira ngo ibintu byacu bizaze bibageraho ku mwanya. Murakoze cyane.